mana waremye ijuru n'isi, Uwiteka muhanzi w'ibintu byose, Uwiteka mbese ninde uhwanye nawe mu isi yose no mu ijuru, ninde wakwigereranya nawe mu isi yose no mu ijuru, ninde wakwigereranya nawe Mwami, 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 umva uko tugusaba. Twababwiye ko ari indwara y'isukari, ni indwara iterwa n'ibinyasukari byinshi, ariko isukari yo mu ruganda, isukari yo mu ruganda haba harabayeho karansi cyangwa umwuma, amapfa aba mu mubiri wabuze intungamubiri, maze ibyo bikaza gutuma urwara diyabete. Iyi sukari bari guki mu mubiri, iyi bintu ubutembangingo bwinshi bumaze kuzuramo ibintu bita graisse saturée. Ibyo bita graisse saturée ni amavuta ashobora gukonja, yamara gukonja noneho akaza kuvura, agafatana nk'uko amata avura. Ayo mavuta yose abikwa mu buryo yakonja akavura, yamara kuvura agafatana kugira ngo uyateke nanone bigagusaba kuyashusha. Ayo yose ashobora gutera ubuzibangingo cyangwa gufunga imiferege, gufunga inzira iba mu mitsi. Murabona ko imitsi irimo imiheha igomba gutembamo amaraso mazima yorosha ameze nk'amazi, amavuta adashobora kuvura atemba agashobora kugera iyo agenewe hose. Iyo rero avuze arahagarara, ahavuriye hakaba ibintu bita de tumeur cyangwa amatrombose, kwipfundika kw'amaraso. Aha byipfunditse hakaza kubyara ikibyimba cy'igitiri cyo bita tumeur. Hari za tumeur maligne udashobora kumenya z'inyamayere, ushobora gukoraho mu kanya ukumva yimukiye ahandi. Hari na tumeur de processus cancéreux, ni ukuvuga ngo ni ikibyimba ariko kiba kiri kwerekeza kuzabyara kanseri. Diyabete rero nk'uko tugiye kuyigaho tukanayirangiza tutayitinzeho, turababwira ibiyitera n'ibiyikiza. Diyabete ni indwara iteye icyaha, iterwa n'ibi bikurikira. Mutwumve neza tubafashe kugira ngo namwe ejo bundi muzabashe gufasha abantu. Diyabete ni trouble metabolisme, ni isukari, ni igitero kiba kigabwe mu miterere y'umubiri, cyane cyane urugingo rugenda cyangwa rutambagira rugakontorora umubiri wose, ari byo twise amaraso. cyane cyane iyi ndwara ikunze gufata abantu bari mu bihugu byateye imbere, ibihugu bifite ama-industry cyangwa inganda nyinshi. Iyi ndwara ifite imigabane ibiri ikomeye cyane. Hari diyabete de type 1 cyangwa se yo mu rwego rwa mbere, bayita insulino dependant DDM mu kiganga, mu ndimi z'ikiganga cyangwa mu buryo abaganga tuyita. Hakaba nanone iyo mu rwego rwa kabiri, ariko reka tuvure zose muri rusange.
iyi ndwara ikiyitera ni ugukunda kurya ibintu bihiye. Nanone ndabigarukaho kuko umubiri uba bwuzuye ibintu biwupakiyemo ariko ntacyo biwumariye. Nanone ugashyiraho kurya isukari yo mu ruganda, isukari ikagenda ikaba nyinshi kandi ipakije mu bugendangingo cyangwa mu biremye ingingo zacu, ariko bitafite ubuzima, nk'ibyishwe n'umuriro nk'uko twamaze kubibona. Noneho isukari yaba nyinshi ugatangira kumva mu mubiri umuriro, fievre, ubundi ukumva hagendamo ubugendasi cyangwa ibintu bisa n'indozi, kuko amaraso aba yamaze kubamo uruntu rutakirimo ubuzima. Rero kugira ngo tuvure diyabete nk'uko namaze kubabwira, nabwo twongera gusubira ku byayiteye. Iterwa n'ibyo kurya byuzuyemo isukari nyinshi. Nanone tukayivura tunyuze mu byo kurya biragabanya biragwana na ya sukari, bikayikura mu mubiri. Cyane cyane dukoresha ibintu bita imboga zumye, legumes secs. Tukongera gukoresha ibyo kurya bita des aliments fibrés, bifite fibre cyangwa bifite utudodo. Harimo rya tunda tugarukaho rya pamplemousse, tukagaruka kuri aya matunda bita pomme. Iyo uyarya wumva mu ruhu rwayo hari agira agahu gato, ariko karimo utudodo ushobora kumva, ushobora gutapfuna maze ukumva ko harimo utuntu tw'utudodo duto duto. Tugaruka nanone ku matunda y'uburyo bwose nka za orange, tukamanuka tukagera ku matunda y'amapapayi. Ibyo kurya byose bifite ubuzima butanyuzwemo n'umuriro, tukongera tukabibona mu mboga. Ndavuga imboga rwatsi mu buryo bw'umwihariko, ziba zitoranijwe. Ntabwo ari ugupfa kurya imboga izo arizo zose. Hari imboga cyane cyane ziba zikenewe ku muntu warwaye diyabete. Ni rya shu bita brocoli, ni rya shu bita chou-fleur, ni ya mashu y'uburyo bwose, cyane cyane ku batuye mu misozi bifashisha ishu bita chou frisé mu gifaransa, cyangwa se chou sans cœur. Ni rya rindi bita ibishoshwe, ya mashu bita ibishoshwe. Iyo mutuye mu masambu, ayo agira akamaro cyane uyakoresheje uyasekura ukajya umutobe wayo. Ayo mashu ashobora kugufasha rwose kugukingira diyabete. Ayo mashu y'uburyo bwose. Nandi hari izindi bita za andive, hari za leti n'amashu, cyane cyane ku bantu baziranye n'abanyakibumba. Amashu aba ariho y'amababi gusa ariko adafunga. Hariho ibishyimbo by'umutonore, hari amashaza y'uburyo bwose, hari na haza nanone twongera kugarukaho kitwa concombre. Aka gahaza ka concombre gakunze gukora mu miti cyangwa se mu kugoboka umubiri mu ndwara izo arizo zose. Hagakurikiraho isereri, hagakurikiraho amatunda bita avoka, hagakurikiraho onyo, hagakurikiraho champignon de Paris. Ni ibihumyo biva muri Paris cyangwa se mu Bufaransa, biza bifunitse mu makopo. Hagakurikiraho ibirayi bino duhinga byacu, cyane cyane abanyamasisi mu birere bya Humure kugana Ngungu. Ibirayi bivura bite rero? Muri ibirayi ni ibyo kurya, ni ikimera gikomeye cyane kirwana gifite ububasha bushobora gukura ibisebe mu mara no mu gifu, ari urura rw'amata, urura ruto cyangwa urunini. Uko ubikoresha ukunda kubisekura ukabikamura. Ku bantu badafite akamashini kabikoramo umutobe, noneho ushatse washyiramo ubuki. Uko ugiye kurya ugakunda kunywa akarahuri k'uwo mutobe wasekuye mu birayi, cyane cyane iyo wumva igifu cyarakurenze, kuko nk'uko twabivuze diyabete
cyangwa se kanseri ni indwara zigufata ariko zifite ibyuririzi byazibanjirije bikamanza byaca intege umubiri, noneho nazo zikabona aho zifatira zigahita zigutembana. Wongeraho nanone umumero w'ingano. Ingano ziriya nizo bita umwamikazi w'ibinyampeke, la reine de céréales. Céréales ni ibinyampeke byose bishobora kuvamo umutsima, bikaribwa bitetswe, bikaribwa byinitswe, bikaribwa ari bibisi, bishobora kuvamo ikinyobwa. Ni ukuvuga iby'iwacu tumenyereye, twavuga ingano, twavuga uburo, twavuga amasaka, twavuga ibigori, ndumva n'umuceri. Hakabaho amavitamine y'uburyo bwose tudashobora kurondora ubu ngubu byadufasha ukwivura diyabete. Turangiza rero ku barwaye diyabete tuyibavura dukoresheje ibi bikurikira: cure antidiabétique cyangwa se gukoresha urugero ibihe. Cure niyo mumenyereye, ni uburyo upangirwa umuti, uburyo wawukurikiranya n'igihe byamara kugira ngo ubashe gukira diyabete. Diyabete irakira. Ubahangaha abantu benshi bamaze gutanga ubuhamya, iyo bemeye gahunda tubahaye bagafata imiti yacu bayikurikiranije uko twabibabwiye, kuko twe tuvuza ibyo kurya. Kuko twabibonye tugitangira, indwara nyinshi zinjiriye mu byo turya kuko twabiriye nabi. Nanone kugira ngo tuzivure bidusaba kunyura muri bya byo kurya, nanone tukareka ibyo kurya bita nourriture morte, byabaye devalorize, byatwa agaciro n'umuriro twakoresheje n'uburyo twabikaranguye, byamara gupfa noneho tukabyiroha mu mubiri yacu, bigiye kubyara ibintu biraza gufata, bitaraza gutemba mu mitsi, ahubwo bikarega. Byamara kurega aho biregamye bikabyara za trombose, bwa bubyimba uraza kubyara kubora, kukabyara amashira akaza kubyara cya kintu bita kansa. Iyo kansa ikazaza gukwira mu mubiri wose, amaraso agashira ugapfa. Nanone diyabete, isukari iba nyinshi cyane igahindura amaraso amazi, mu gihe byose ibyo bita secretion, urungano rushinzwe kunogereza ibyo kurya twariye no kubikamura no kujana kuvangura intungamubiri zitari zimwe no kuzohereza mu mayira aba mu mubiri yacu tutazi, tutabona uretse kubyiga. Rero reka tuyivure. Turabafasha twihuta. Kuba duteze amatwi, diyabete ukoresha icya diyabete. Iyo ushaka kuyivura ukoresha umutobe w'amatunda. Umutobe w'amatunda ayahe rero? Amatunda avura diyabete ni amatunda bita imyembe, mu gifaransa babyita mangue. Ugakoresha amata y'ibimera byitwa amande. Amande ni imbuto nazo zerera mu zindi, ni noix, ariko zidakunze kuboneka ino, uretse ahangaha. Kubazishaka badusanga muri maison diététique hano dukorera, noneho tukazibereka kandi tukabereka n'amata yazo. Itunda ritwegereye kandi ry'irivandimwe navuga influence familier ni avoka. Amavoka ari hafi yacu cyane kandi turayafite. Tugakoresha agati, ifu y'agati bita mudarasini mu kinyarwanda, ikunze kuboneka muri Bibiliya, ariko na hano turayitunga. Reka tugerageze kubereka uko imeze. Murabona utu dukoba twa kano gati bakita mudarasini.
ndabona ndi hamwe na Alex turi kumwe mukunze kuganirira cyane, ukunze kubafasha mu bintu by'ikoranabuhanga abagezaho amakuru. Ashobora nawe no kukarumaho akababwira uko yumva kameze. Urakarumaho wumve neza, urabona ko ari hagati, ariko iyo ukarya urumva gafite impumuro nziza cyane n'uburyohe budasanzwe, wagira mbese hari ngo karateguwe. Nibyo cyangwa si byo? Nibyo rwose. Ni agati keza cyane, ukagira ifu, wamara kuyigira ifu ukabikoresha, ugakunda kugakoresha mu cyayi nk'uko twamaze kubibona. Nanone ushobora gukoresha ishu ryarindi ry'igishosho ry'iwacu mu mirima hariya Abanyamasisi mutwumva, ugakoresha epinari, ugakoresha ryashu bita brokoli, rikunze kuboneka hano mu mujyi. Ni ishu ry'icyatsi rimeze nka shufurere ariko ryo rikaba icyatsi kibisi. Mu by'ukuri ndabona turi kumwe abikunze yabigufashamo. Hano ku pica urabona iri tunda, ishu iri ngozeho, ntabwo ari shufurere, ntabwo bisa. Urabona ni icyatsi ariko shufurere hano urabona ni umweru, biragaragara neza ndumva. Iyi shu y'icyatsi rero niyo bita brokoli, ikaba ifite ububasha bukomeye cyane, ushobora kuturinda indwara ya diyabete. Iyo ni ubuvuzi bwa kabiri bukomeye cyane bushobora kudufasha mu kuvura iyi ndwara ya diyabete. Noneho hepfo hakurikiyeho tukongera kurya itunda bita pome twaribonye, tugakoresha umutobe w'indimu, jus de citron, ukazikamura ugakunda kuzikoresha kenshi. Nanone twongera gukoresha umutobe wa aloe. Aloe ni rubamba, kagati kitwa igikakarubamba cyangwa se rubamba, aloe vera. Uyu mutobe wako ushobora kuwukama ukawubika witondeye rwose. Uko ugiye kurya ubasha gufata agace k'ikirahuri cyangwa ku biyiko ugakoresha uyu mutobe. Benshi bakunda kunanirwa ngo kuko urarura, urasharira, ni très amer, ariko ntacyo ubutwaye. Ubwo busharire nibwo muzuro wa vitamine C twabonye ikingira indwara nyinshi. Ubundi wakoresha ya brokoli twabonye, ugakoresha sesame, ibyo bita crème de sesame. Ni ikivuguto cya sesame ibibese ku buryo ntabwo bitworoheye kuyibereka, ariko hano turayifite bitewe n'uko ntifunze ngo tuyifate mu kantu, ariko usanga imeze nk'isupu bateguye cyangwa se ikivuguto. Ufata rwose ukavanga na brokoli maze ukabirya cyangwa se ukabinywa. Sesame rero ni twa tubuto twiza cyane dukunda, ni utungutu. Sesame ni utubuto twiza cyane, tuvamo amavuta. Sesame ikorwamo, wayikoramo amavuta meza, ubundi wayirya aneta naturelle nk'uko iri. Ni utubuto duto cyane ku buryo uburo buturutuburi niramo muratureba. Ni imbuto nziza cyane zifite intungamubiri n'ibikingizo bikomeye cyane bikingira indwara nyinshi. Si diyabete gusa bishobora kugufashaho, ahubwo bigufasha no kubaka umubiri wasenyutse ku bantu barwaraguritse cyane, ubwonko bugata rezo bube bugifite uko butekereza. Ukoresha sesame. Sesame rero igira amavuta meza cyane dukunda, amavuta meza atunga umubiri akanawukingira indwara ku bantu batabasha kuyibona wenda ngo bayitunge iwabo. Ariko iyo uyiriye uko yakaremwe, biba biruta kuyikoresha mu buryo bwabaye traité, mu buryo bwateguwe nyine n'abantu. Murumva ibikozwe n'abantu ntibibururunda umuntu, bitewe n'uko umuntu ari umunyabyaha wacumuye. Iyo agerageje gutunganya ibintu iteka bizamo ingaruka y'icyaha, ariko iyo tubikoresheje mu mwimerere uko Imana yabiremye, ibikora nk'Imana nyine, tukabyubahiriza nk'uko Daniyeli
hariya i Babuloni ngo yubahirije ibyaremwe, ngo nabyo bikamwitura kumukorera ibyo byamukoreye, agahabwa ubwiza n'ubwenge buruta ubw'abanyeshuri bari ibwami no ku meza y'umwami. Ndizera rero ko abadukurikiye mwese muri iki gitondo hari icyo mwaba mwungutse, ariko mufite uko mutakumva mushaka gusobanukirwa, adresse yacu ni hano i Goma niho dutuye. Turi abagorozi nk'uko mwabyumvishe bakorera mu mujyi wa Goma, mu byo tubwiriza, mu byo dukorera iyi si yacu yugarijwe n'icyaha, yatewe n'indwara zitari zimwe, harimo kubabwiriza ijambo ry'Imana, kwizera kukaba ingingo ya mbere ikiza abantu. Iyo wizeye Imana igukingira byinshi, ukayisenga, ukayisunga, ibyagombye kukubaho ikabigukingira ubwayo. Nanone iyo warwaye urayiyambaza nayo ikagukiza inyuze mu byo yaremye. Turangiza rero diyabete tuyikoresha iwacu. Turangije tubaha umuti wa onyo n'ibishyimbo by'ibitonore, haricot n'akantu k'agashu bita artisho, bizakomeza kubafasha, noneho bikabagirira umumaro mu buzima bwanyu. Inimero zacu ku bashaka kuduhamagara wakwifashisha 08 089 14 46 822, ni ukuvuga 089 14 46 882. Izo nizo nimero zikunze kubaho, tutabura isaha iyo ari yo yose wadushakaho. Kuba twumva rero turi kumwe Alexis hano muri Maison Diététique La Nourriture Vivante, ikorera indosho hano ku Badventiste ba Camahame, aho uruhande muri batima ya Serugendo, uhageze wayibona. Ndangize rero mbifurije kumenya n'uyu mutobe mwiza tutababwiye kuko tutari dufite umwanya wa byose. Uyu mutobe mureba gukorwa mu mizabibu yo bita raisin noir. Abakunda inzoga murabona ko iri cupa rimeze nka za zindi za konyaki. Rero Imana nawe yatwibagiwe uko bakora ibyo bihenze byo kubasimbisha, ntabwo bibagiwe no gukora ibyo bita siro. Ni umutobe guba gufashe kabisa, budafunguye, bawufunga muri iri cupa batya, buba bukozwe muri aya matunda ubwayo, ya matunda ya raisin nyine aya ubwaya. Nanone aya matunda niyo avamo, murayabona ahangaha, niyo avamo uyu mutobe. Uyu mutobe rero abarwaye cyane cyane babuze amaraso, barwaye umutima w'ubwoko bwose, toute affection cardiaque, ufata uyu mutobe cyangwa aya matunda. Ariko uyu mutobe ufata akarahuri k'amazi meza cyane, ukagacagasa, ukuzurizaho uyu mutobe. Ubwo rero uyu mutobe ukagufasha indwara zose zifata umutima, ukeza amaraso n'imyanda, ukongera ukagukomeza. Turi kumwe rero abatwumva, reka tubifurize gukira kwiza no kwiyitaho no kwisunga Imana no kubahiriza ibyo kurya byacu. Ndangize mbabwiye nti ubuzima buruta uburyohe inshuti zanjye. Hari abantu benshi batwarwa n'ipfa akumva atareka icyo bamubujije. Niba mvuze ngo isukari nyabuna iza gutera diyabete, yireke, kuko twe hano twigisha abantu maladie et ses causes, indwara n'ibizitera. Iyo rero uwivuje gusa ariko utaretse bya bindi bizitera, ubusa n'umuntu uri kwibwa n'umujura ariko utaza waturuka. Igihe utari wamenya inzira anyuramo ngo uyikinge, iteka ryose azakwiba. Ni nako tutabasha gukira indwara tutamenya ibizidutera. Ngaho nimwite ku bidutera indwara. Nababwiye ko cyane cyane ari uburyo bw'imirire bwibanze mu guteka ibyo kurya, maze ibinyabuzima n'intungamubiri zari mu biryo
zikagenda mu wa mwotsi bita vaperi. Iyo biri gutogota bigenda wa mwuka ugenda, imboga zita vitamine zose na za calcium nkuko twabivuze na potassium na magnesium, ibintu byagombye gutuma tubaho tukarindwa indwara tugakomera, mu by'ukuri bikazimirira mu wa muriro. Twe tukarya ibyapfuye bikuzura ibifu, ariko amapfa carence akaba ari yadutunze gusa. Niyo mpamvu z'indwara ziriho. Reka dusabe Imana kuba twumva ngo muyisunge, ubwo yagennye ko tubaho binyuze mu kurya, tubyubahirize nk'uko yabigennye, kuko niba Imana yaravuze ngo turye ni ngombwa turye, ariko tubirye uko yabiremye. Mbibutse ko mu Edeni hari hariho ikintu bita cuisson naturelle, uguteka k'umwimerere, nk'uko tuvuga ngo ibyo kurya birahiye. Murabona nk'iri tunda iyo rikiri ritoto riba icyatsi, ariko ubu rirahiye. Niko guteka kw'Imana rero. Turamutse tuririye ubu tukarirya, tuba turiye cuisson naturelle. Umuneke nawo nuko, andi matunda nayo nuko, n'izi ngizi ya matunda twavuze yumye, ngizi noix de cajou, izi mureba ushobora kuturya ukaduhekenya, tuba turyoshye cyane, tumeze nk'ikaranga z'ubundi bwoko, ariko twuzuyemo ibintu birema ubwonko, bikarema imishokoro, bikanarinda amagufa kubora kandi akoroha, ku buryo utagwara rubagimpande cyangwa se ngo upoteze ibitekerezo uko ugenda ugera mu zabukuru. Imana yabaremye, Imana yaturemye kandi ikabidukunda, idufasha. Ibaye no kubyumva, nikaze muyegera, izabegera, muyihe imibiri yanyu izayirinda. Reka tubasabire mu izina rya Yesu. Murakoze. Amen. Twabaha inama yo gukoresha ibintu bikurikira mukoresheje imiti ibegereye iwanyu. Ufata urutomati rubisi rwiza cyane, ugafata agahaza bita concombre. Concombre ni agahaza nanone tubereka hano, kaba kameze nk'umwumba bere. Concombre ikano gahaza gato mureba aka bakita concombre. Ugakatana n'urutomati, warangiza ukabisya, ukabikuramo umutobe ushobora kunywa, ukagukingira kanseri, ukagukingira diyabete, ukagukingira indwara nyinshi cyane, bitewe n'uko harimo intungamubiri n'ibinyabuzima bivumbitsemo by'ibivumbikisho bishobora kurinda umubiri indwara z'uburyo bwose. Ukoresheje rero kuyinywa mu gitondo utararya, maze uwo mutobe akaba ari ubanza mu nda, ukabikora nk'iminsi 15. niba wagombaga kurwara kanseri za ngingo twamaze kuvuga. Iki gihaza kindi mureba kirekire gitya bakita courgette ku basoma igifaransa. Iyi courgette nayo ni désintoxicant. Iyo uyikoranye n'itomati na cya kijumba cyiza twita beterave gitukura, ugashyiraho karoti, izi zibasha ibyo bita kira, cyangwa se uburyo bwo kwivura ukoresheje ibaragihe. Ugafata ngo nzabikoresha mu minsi 10-15 uri kunywa ibintu bigukingira kanseri yo mu mara, kanseri yo mu mwijima, kanseri yo mu gifu. Ukoresheje ibyo, abenshi rero mutabizi, murabona ko turabifite, mwadusanga tukababwira uburyo biboneka. Aha rero reka tuhave Uwiteka bahire kandi ashobore kubakiza kanseri. Umbuko tugusaba manishobora byose, ntakikunanira. Tabara imfubyi mami, tabara abapfakazi, kwikurinda tawateje, uturine. Umbuko tugusaba